Aha reka twigire muhanga ndabona amajyepfo yo akomeje kunanirana akomeje kuza imbere kabisa byanze nyuma y'Inyanza ngire ngo ni mu ntangiriro z'uno mwaka nibwo twavugaga ku banyeshuri babiri abo muri rimwe mu mashuri yo mu Ruhango batawe muri yombi bakurikiranyweho gusambanya umwana w'umunyeshuri bigishaga bakagerageza no kumukuriramo inda imuhanga rero naho umenya bagenda bakoperana bagenda reba bakopera ibibi abarimu babiri rero bo mu ishuri ryisumbuye rya Nyakabanda rerere mu karere ka Muhanga nabo bakurikiranwa icyaha cyo gusambanya umwe mu banyeshuri bigisha umuseke dukesha inkuru ngo wamenye ko umwe muri abo barezi bigisha muri ES Nyakabanda Murenge wa Kibangu yasabye mugenzi we kumutiza icyumba cy'inzu ye kugira ngo ahasambanyirize uwo munyeshuri w'umukobwa wiga mu cyiciro rusange. Amakuru avuga ko uyu ukekwaho gusambanya uwo munyeshuri abana n'abandi barezi mu nzu imwe ngo yabonye nta hantu yamusambanyiriza yasabye uwo ubana n'umugore kumutiza icyumba kimwe. None se nje ntago ko yinjiza muri icyo cyumba uwo mwana w'imyaka 16 y'amavuko amaze kumukorera ibyamfura mbi ngo nibwo uwo mwana yasohotsemo arira kubera ko atarazi ko icyo amuhamagariye ngo ntago arazi icyo amuhamagariye abwira ababyeyi n'inshuti ze sano babiri babarimo babura ubwenge bombi wowe wundi ushobora no gusanga ataramubwiye nubwo amufatanya cyaha gusa usanze ataramubwiye ngo ngiye kuzana umuntu nguyu n'uyu nguyu ahubwo ngiye nta nubwo mbyumva uburyo umuntu w'umugabo atiza urugo rwe wenda ari geto birumvikana ari geto geto wenda abantu barazitizanya geto barazitiza ariko urugo rurimo umugore afite abana se ushobora gusanga bari bagiye no ku ishuri cyangwa abatantini bagiye kuza bararushya ariko njye nta bwo yatari umutonto ushaka kuryama na tantini bakagira ibintu baganira ariko ibintu biba bigayitse uribaza urugo rubamo umugore ukajya kurutiza kugira ngo undi mujama ajye kugurikirizamo ibinyoni ibaza ibyo bintu atarazi ngo wenda ikigiye kwera uwo mwarimu afite ahantu aba abana n'abandi banyeshuri n'abandi barezi pluto amacumbi y'abarimu hafi ya buri gihe ababa hafi y'ishuri ubu ngubu warenga hano nkarenga ino sitasiyo tuvuge wenda niho amacumbi yacaba ntajya kuri ziriya feruje zo hirya kwa samu kumutira ahantu ho kuryama ndenze mu rugo hariya reka urumva niba abana n'abandi barezi wenda babana n'amashambu abatandukanye urumva ko ushobora gusanga ari umunyeshuri uzwi n'abandi barezi bana bo ngabo araza avuga ati ntabwo ndi buze kumuzana n'umwana ubwe ku giti cye araza kuba afite ubwoba n'umwana atarazi wenda nayo ndimo mvuga ku byo amaze kuvuga kwine avuga ngo uwo mwarimu ngashobora kuba nyine atarazi yuko bagiye kuhagira ibagiro ahubwo ngo icyo navugaga ngo umugabo ashobora kuba yarazikiye kuhakorerwa ariko atazi ngo ninde ugiye kuhasambanya uwo nguwo w'umugabo ako se umuntu w'umugabo ufite umugore ubundi ubwo nanjye icyo ni cyo niba kugarukaho keretse wenda ari abashyitsi nk'umugabo n'umugore bagusuye ubizi nabwo ubizi ko bari mariya ujye gutiza ubwo bushuti bwaba bugeze ku ruhe rwego naho n'abashyitsi b'udusoresore n'udukumi iyo basuye abana aba bahungu bararanya n'abahungu b'abakobwa ukabararanya n'abakobwa kandi ari usanga ari n'abavandimwe noneho urajya gutanga urugo rwawe ati you are free nose uriya mugore yari ariye ahubwo ntabwo ari ubwa mbere yarakimutije ahubwo nuko bahise bafata ushobora no gusanga nyine aribwo iminsi 40 yari yuzuye ari uko wenda uyu nguyu yahajyanye kuri ino nshuro umunyeshuri ari n'umwana ushobora no gusanga nawe yari umunyeshuri wenda n'abandi ari abanyeshuri da ari n'abana ariko nyine kubera twese twarize hari ikintu bita abarimu byari gutya yashoboraga no kugukoresha ibintu udashaka ariko nyine ukihangana ukamirirana ukavuga ati nta kundi wasanga rero ibi bintu asanzwe abikora n'ubundi ko navuga ari ubwa mbere amutiye akavuga ngo hanyuma hakaza umwe
bari ndavuga ati uyu niwe kabutindi yawe nyine naravuga nti nyine ashobora no gusanga muri ya mwana atarazi wenda impamvu ere umuntu w'umunyeshuri muzima nta muntu numwe mwarimu yatumaho ahari ho hose ngo yange kuza niba haba ari hanze y'ikigaka kubwira ngo niba gufata uvuge kare ngiyewe wagusohoye ukafite ubwo bubaje wabyemera ukagenda eh undagezeyo wajya kumukubirana umva nyine agiye kubikorusha gusa umwana atarasanzwe afite uburambe bw'ibyo bintu yagiye kumukoresha muhanga ruhango nyanza ubwo buri butatu ngaho ngabari ibiraha by'abandi ntibabyishyura baranabasambanya koko tuno turere natwe rero uziko hari ibintu noneho n'umuntu avugaho kimwe cyo tugize kuba dufite uburezi bwapfuye kubihakana nako kureba nkubihakana ari sayi niyo akantu tuvuze abantu bize icyo bita nubwo wenda mu kiga ariko namwe murabizi yego ubwo burezi buri hasi tugize kuba dufite uburezi bwapfuye naka discipline wenda hamwe bari basigiye bacungiraho naka bari mwasigiye babasambanyiriza abana uzabyeyi tuzabigira dute ega amanota abana abana yakoreye hari n'ibyo arimo biyakwima bikajya bikubwira ati ntago nyashyira uzaze ufate pepa yawe mu rugo ure ucishamo amaso uzaze kurekarama mu rugo uzaze urebe urebe pepa yawe niwe mba nazi rero ikintu kibabaje ibyo ngibyo byo noneho biba no kugera ku rwego rwa kaminuza ugasanga nk'umwarimu akwimye amanota warayakoreye kugira ngo azagusiragize gusa tuzaze tubiganireho uzaze amanota yawe tuyashake mu cyumba wabona ari impapuro zatakaye ariko bino bintu bigoye bagomba niba wenda n'uburezi bana checking a discipline y'abantu kuko se umuntu ugukoresha ibyo bintu yakongera kuguhagarara imbere akigisha biragoye biragoye kabisa biragoye babijya bakora kandi tuno turere ntago sinzi ingiyabo n'uburezi bwabo ni ko numva ngo hariho ibigo bitsindisha ubundi bigize bite muhanga se nicyo oya nyanza muhanga ho simbizi muhanga ho tuyareke ariko nyanza urumva bari mu turere bavuga ngo dutsindisha neza reka tureke kwibanda cyane ku hantu nubwo wenda nyanza yo amanota irayafite yarayatsindiye nta nubwo rwose twayiburanaho ngo tuyiyake amanota nyanza yarayatsindiye irayafite ahubwo iki kibazo ni ikibazo kimaze kugaragara ahantu hatatu mu mezi atagera kuri atandatu ibi bintu birimo ikibazo gikomeye either hari aho baduhotse either hari sinzi ikibazo bari bugishakire harimo kwirara ariko kimwe nzi neza cyo nta ruhare ababyeyi babifitemo ababyeyi nta ruhare kababyeyi abohereza abana ku ishuri ukababoheje kwiga akambwira ati genda rwose urwane turebe ko amanota wayo ega abarezi bafatanya n'ababyeyi kurera kuko uzajya ureba na twa dupapuro bajya guhatwa ubu usobanura bakiri kubafasha we kurera ntabwo ari kugufasha nibyo nimo kuvuga umuntu ufasha umubyeyi kurera babyeyi dufatanyije kurera kakantu bajya hano babyeyi dufatanyije kurera umuntu yagukorera umwana biriya bintu akongera akanga ngo nubwo wenda bega uwo nguwo umwarimu wakoze ibyo bintu aba yishe burandi y'ikigo abantu babarezi nk'aba ngaba bakabaye babashyiraho ibihano by'umwihariko byihariye byabo kabisa kuko bihesha izina nubwo n'ubundi hari aka egisepusiyo mu mategeko bashyiramo iyo umuntu ari umurezi nyine ariko birakabije noneho muri tuno turere ako ibaze n'abasore gutizanya gato uri umusore nabwo biba bisa nabi birabangama urumva ngo none ibaze umugabo ufite famiye ufite umugore harimo n'ibintu byo kutarizona ngaho ibaze noneho amahirwe menshi njye ntekereza ni uko nk'uwo mugabo yabikoze nk'umugore adahari ngaho ibaze uri umugore uratashye mu rugo iwawe usanze bahagize rogi ibaze ibyo bintu asubwo nk'uwo mugabo yiyoshya kohereza agasanga n'umugore hari ukuntu byagenze
Ariyo hanyuma avuga ko yamenye amakuru yabwiwe n'ushinzwe uburezi ku murenge atumije abo barezi bombi bahagera ribi gahita ibafata ibakeka iki cyaha ariko iki nacyo ni ikibazo ibaze kuba ibintu byarabereye mu kigo cyawe ukabimenyera ku murenge bakana ko guhamagara kandi witwa ngo ni wowe nyine uyoboye ikigo birimo birapfira kuna abayobozi bagenda wenda bakamara igihe badahari badakurikirana ibintu byo mu kigo ngo ntago bakwiriye kuba umuyobozi umuyobozi w'ishuri aba agomba kuba buri munsi ntago bijya bibaho wenda hari nk'inama uba ugomba kujyamo wenda n'urugero ariko ntago inama ziba buri munsi byo muzajya ababwira ngo izo nama muhoramo buri munsi tutazi zitanatanga umusaruro none ubundi uzarebera umushumba umuntu uragiye inka cyangwa se uragiye ikintu icyo ari cyo cyose ugomba kukijyaho kugira ngo kitagira ibintu kihangiza none se niba ukiretse kiraza kuzwa ni umuntu araza kwirara avuga ngo urenda unkuriye ntabwo ahari akikorera ibyo ashaka wenda abafite ibyo harimo n'ibibazo byo mu mutwe ntabwo ari ibibazo gusa bisanzwe umuyobozi abimenya atinze akabimenyeshwa nabwo ku murenge aha hantu harimo n'ibibazo byo mu mutwe harimo n'uza no kudakurikirana kwa bamwe mu bayobozi bahagarariye ibirigo aho kugira ngo abiterera abandi bayobozi akabatitse ibaze legisi wasize urugo rwawe mu rugo wasize urugo rwawe mu rugo wasize urugo rwawe genda rugenda urarugenda urangije yego wenda wasizeyo umuntu sore cyangwa ugiye nta muntu washyizeyo nta nyine wasize ufunze bisanzwe urarusanze wenda wasize nka matera hanze usanze bayijyanye iyo matera wayibazanye ninde wayibaza se nyine nawe wayisigiye none ugiye kumva umva umuturanyi akubwiye ngo bakwibye ibyo bintu urumva ni ibintu biba bitumvikana aba bayidimasita wenda ntabwo turimo kubashinza kwenda kuvuga ngo wenda ngo ntababa bagiye ntabwo baba ariko uburangare umuntu yanabubashinze ese wa mugani niba ese urumva nimba yaragiye kubimenyeshwa n'umurenge ntabwo umwanditse kamwe mu izo disipurine aba hafi niba ugombye kumenya ibyo bintu erega n'uwo mwana ntabwo yatabaje ku murenge yatabaje mu babyeyi yabwiye ababyeyi kandi umwana agiriye ikibazo ku ishuri umubyeyi ikintu cya mbere ni ku ishuri agomba kujya bita umwana wanjye nabahaye byagenze bite ibi bintu ari kumbwira ni ibiki abwiye umudirekiteri nawe barebe urumva nk'umubyeyi ngaho ushobora guhita yahita ahitira no ku murenge ariko wamugana we bati ngewe ibi ntabwo dukwiye kujya guhita ku ishuri ako kanya gusa icyo kibazo ari icyo kujya ku ishuri niho kigomba guhera uragenda ku ishuri ukabafata bose ukabwira ati muze tugende ku murenge ukabijyanira nta n'umwe usiga inyuma bireba n'ibintu bakwiye twigire muri rubavu naho ni amabara masa ndabona amakuru y'uyu munsi ari amabara gusa ni amabara twibereyemo umunyamahanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu n'abandi bayobozi bafunzwe bazira ibura ry'umutwe w'umuntu wabonetse ahubakwaga uruzitiro rw'urugo ibukwa ivuga ko aho hantu haguye abatutsi benshi muri jenoside yakorewe abatutsi iyi nkuru twayivuzeho mu minsi yashize tuvuga ko habonetse umubiri nawo wari umaze iminsi ubuze ariko ukaboneka nta mutwe ufite amakuru ahari noneho ngo ni uko uyu mutwe wabonetse ukongera ukabura umuyede wari uri kuri iyo nzu akavuga ko ngo ari we wawutwaye akanasaba amafaranga bakayamwima bagatangira kumukurikirana agahita atoroka aho yababwiye umutwe yawushyize bajyaho bakawubura rwose urumva umuntu yarawashyize yarawutorokanye kuko nta polisi yawujyanye hese yarawutorokanye urumva ngo niba yarabasaga amafaranga yarabaye ariko ko ari ibi mvuga nkavuga ngo ibintu ni ibibazo byo mu mutwe umutwe w'abandi uba uwujyanye hehe
umutwe se ninde wawugura ariko bino bintu aba arimo n'ibintu wenda tugenda kuri bano bantu barokotse jenoside barimo ibintu by'agashinyaguro ni mpamo y'imana ntagashinyaguro karenze ukwemera icyo cyaha no mu mategeko yami cyaha cyitwa gushinyagurira umurambo ni no gushinyagurira umurambo none se ibaze kukubwira ngo abantu bawe baguye hano wajya wenda ntuzi wenda no gutazi ngo ugiye usanga umubiri wenda hari ku mubiri wawe w'umuntu wawe nta mutwe uriho barimo kubwira ngo umuntu arimo arawugenda nawe aramuhamagara akanga akagira gutye shaka amafaranga utange ibyo bintu koko ntaho ngaho bagiye babafata nubwo gukatira burundu ariko se byemewe burundu kuko na Beatrice uriya nabonye wa Julie nawe bari bamukatiye burundu bunyenyezi bunyenyezi bino bintu sinzi ukuntu biba bimeze kabisa uyu muyede koko ibaze gufata umubiri w'umuntu ugatangira guhamagara ngo mumpe amafaranga kugira ngo mbahe umubiri w'umuntu bari babyumvikanye ko ntabwo yakwitura bati ndabahamaga wowe urumva hano bari bagize urumva ngo bafunze uwitwa Murokore wari urimo arubakisha iyo clôture bamaze kumufunga uwo muyede wakoraga kwa Murokore ahamagara umugore wa Murokore amubwira ko ngiye ibintu byafungishije umugabo wawe burya ararengana umutwe n'ingi ufite ntawe afite pe hanyuma undi nawe ajya kubivuga nicyo kintu cya mbere uba ugomba gukora gutangira amakuru ku gihe undi bimenyekanye abarakarenze avuga ati ariko ngiye umutwara ahantu nawe utsimbye bajyayo reka da barawubura ngaho ngaho ntabwo wavuga ngo yawushyize ufite porofu yihese igaragaza ko yawushyize nuko nirenge nyine avuga ati nawushyize hariya mugende ariho mushakira ariko ntabwo nagurishaho neza ko yaba yawugize no gushinyagura n'agashinyagura rero ibi bintu by'ubugizi bwa nabi ni ari ukubera igihe tumaze tubivugaho bigeze ku rwego twa umwaka ngiye ngo ni nk'umwaka ushize byari mu burasirazuba cyane niho hantu byari byiganje uburasirazuba n'uburengerazuba ubu ngubu biri mu majyepfo cyane ibi ni ibintu biteye inkeke mu gitondo nari ndi Nyanza uzi ko nagiye kuva mu rugo saa kumi n'igice za mu gitondo mbitekerezaho ahantu nari ndi nsubira mu nzu ndahongera ndafunga wete nanjye yatugire kuko niba buri munsi nta cyumweru gishobora gushyira tutavuze inkuru ebyiri eshatu z'abantu bishwe n'abagizi ba nabi ibaze urwego u Rwanda turiho ku bintu bijyanye n'umutekano tunacuruza niba tugeze ku rwego umuntu atekereza gusohoka saa kumi n'igice za mu gitondo ba bwakeye uzagere nka Nyabugogo urebe hari abamere bamaze amasaha nk'ane bari mu isoko bari guhaha baranguye abambere bana bimaze babicuruje wa bwakeye ariko umuntu akaba ageze ku rwego ujya gusohoka izo saha ahantu runaka avuga ati oya kambe mberetse hano ntabwo mpizeye umutekano wawe kandi wanasohoka nyine ukabona izo saha aho hantu nta bantu barimo baragenda nta muntu ugenda ariko zimwe ni hangahe muri tuno turere twunganira Kigali izo saha baba babyutse saa kumi saa kumi ariko nuko wenda hazamo n'akantu k'ubunebwe tugira nanjye sinakikuramo saa kumi ni amasaha yo gukura saa hayo iyo umuntu aryamye ni bwo bari gukura urashaka gukura nawe mbese ntabwo nkikura harya iki ni iki kikwereka ko inkoko ikuze iki cyerekana itera igi ry'umukara ryarindi rya kagoma ry'ubururu ryarindi litiro atanu niyo nkoko ishaje yarigize se ryarindi basize amarangi ya ya kipe yanyu ya gasenyi siyo ufana se gasenyi nta muntu wari udafana gasenyi abajura ngo bateye bane bateye urugo rw'umugabo witwa Bimenyimana Theoneste w'imyaka 30
bashaka kwiba amatungo magufi ihene ngo n'inkoko nyirirwa abumvise arasohoka bamubonye bari barabirenga batatu barirukanga hasigara umwe abari we bafata urumva basigara barwana na bimenya imana niyo bimenya imana ngira ngo yaje gutera induru n'abaturanyi barahurura baza kumutabara urumva niyo bamukubise kuri level yahagera agashiramo umwuka ariko se yatemanye muwavuga ko yatemye nyirurugo ku kaboko kuzuru no kumutwa hari mu by'ukuri oya wenda kumwica byo wenda kumwica byo reka tureke kuba reka tube tugabanijeho gato tureke kubigeza aho ngaho uwo muntu koko weho witabaye ukirwana kuko umuntu umuretse umuntu wagukubise umupanga bwa mbere ku mutwe izuru akaboko uwo muntu nyine urumva nawe ni ukuba wagize ibyago nyine akagusha ntagufatishe neza nawe rigaho ngo ushobora no kumukubita ubwoba utabigambiriye akabura ubuzima kubera no kukubita witabara burya ngo umuntu ukubita ahunga ni mu bingo yanakugirira nabi umuntu ukubitana ubwoba ubwoba ni bubi urumva abaturage akwiriye kumenya yuko ibintu byo kwihanira ari bibi ariko nanone biragoye kubwira umuntu ngo reka guhangana n'uyu muntu reka kumurwanya arimo araguhusha imipanga ahushije umutwe noneho byagorana cyane byagorana kubwira umuntu ngo uyu muntu reka numva aho ngaho ntabwo wahunga reka umuntu no gukubita gutyo ushobora guhunga akagufatira nanone arakwirukanka niyo uhunze akubita umugenda ako kanyarwanda uvuga kuyera kinyarwanda kera kinyarwanda ko mu nka ntakibamo numva nk'umuntu nk'uyu nguyu wamuhunga akaba yagukubita umugenda akakugusha aho ngaho ni direct urumva rero nk'umuntu nk'uyu byagorana kubwira umuntu ngo niwuze kumurwanya numva kumurwanya ntabwo ariyo priorite yiwe ni ukwitabara wowe ubwawe kimwe cyo ni amafuti ibyo ngibyo abantu babimenye yuko ibintu byo kwihanira n'amategeko ntabyemera ariko nanone ntekereza ko itegeko riba rikwiriye no kuba specific ahantu nk'aha ngaha rikavuga ngo iyo bigenze uku n'uku nguku bigenda gute reka niba urwanyije inzego z'umutekano hari ukuntu bagomba kugira inzego z'umutekano rega nta rimwe ziba zikwataka zo ziba zirimo zirashyira oya ziba zirimo zirashyira mu bikorwa amategeko iyo mugonganye ni uko buri gihe uba ufite ikibazo cyangwa bikekwa ko ugifite nabo barimo barakora akazi kabo nyine barimo barakora inshingano zabo ntago bashobora kukwataka gutyo gusa ku buryo bagushyira muri pozisiyo yo kwidefanda ariko uyu nguyu we deja nari amaze kuguhusha umupanga ese niba ari umuntu w'igisenyi wabonye bafashe yamukije magenda agashaka kujya gutema inzego z'umutekano bakamurasa ikibazo ni uko abantu batumva rimwe byonyine uri mu mafuti urabizi winjije magendo baragufasha wenda icyo wakora ushaka kwirengera ni ukubita ukirukanka ariko se ugiye kurwanya umuntu tuvuge wenda ufite igisongo ntabwo uri bujye kubita umuntu utamwegereye ni icumu ariya amajoro baba bagenda asimpamya yuko utarabyitoje rwose wapfa kurihamya umuntu undi afite imbunda urabizi ko ikora urabizi yuko irimo amasasu ubu ujya kurwana nawe koko njyewe umuntu afite imbunda akambwira ati ryama hariya mu muhanda yego direkite ubundi akivuga ryawe uraryama niyo yagiye kuvuga ngo uraryama ubundi inzego z'umutekano ibintu zikubwiye icya mbere ugomba kubyubahiriza waba uri uwisobanura ukisobanura ariko wabanje kubyubahiriza icara hariya rega niba wakubwiye ibintu iyo ubyubahirije n'ibintu hanyuma ukabaza fanta ati none safa nziza iki